Nyine ni mama. Ngenje nita kuri mabukwe, we nyoko bukwe umutererane. Ariya mafaranga urabizi ikintu twe twarasevingi. Rero umva nkubwire, ndakubujije, witaye ku bibazo by'imiryango nta kintu wageraho. Okay, ubwo n'icya mama wawe ntacyo tubyitaho. Nakubwiye ngo mama wanjye ni mama wanjye. Nanjye iwanjye n'uwanjye. Ariko wambabariye. Ariko umuntu urwaje amatungo n'urwariye kwa muganga, uwo ukwiye kugirirwa impuhwe. Mama arahamagaye. Ni mama wawe, nitawe twumve ibyo ari byo. Allo? Oui. Uraho ma? Twaramutse neza. Nashakaga ngo umuhe udufaranga, mwana wa, ya matungo yanjye yarwaye. Yego. Kambaza umugabo. Udufaranga rero ko nagura imiti y'amatungo. Nta kibazo, reka mbaze umugabo chéri, y'amafaranga twe twarasevinze tuyamuhe. Ukeneye angahe, mabu? Nkeneye nk'20,000. Ntacyo, nibayaguhe kabisa. Ma, ndaje nyohereze. Yego, murakoze bana ba. Sawa. Shora, nkunda ukuntu wita kuri mama wanjye, ni ukuri. Utitaye kuri nyoko bukwe, ubundi hakita ku bandi badamu bo mu mihana? Sha, ko ni kuba byiza. warakubyariye umugore akakubyarira ubu ugatuma uzagira abana ukagira n'abuzukuru, uwo ngo n'inzu wayimuha uramutse. Sinkubeshye, umva. Nicyo kintu cya mbere nanagukundira buriya. Ko nyine nubwo ari aya mafaranga twari twarasevinze ngo tuzayakoreshe, tuzashaka n'andi. Si ibintu ko ari ibishaka. Ibintu ntibishakwa no kugira ngo umubyeyi agire ikibazo twagira. Ntacyo biba Twabikurikirana. bitwaye. Ahubwo se mama wawe chéri, none se ubundi ku kazi bimeze bite? Nyine biraho, subizi se n'ay'amezi, amezi aba ari ikibazo. Ko nawe wahamagawe cyane. Ni mama wawe, nta wundi muntu uri kumpamagara. Mama mbyara? Kamuga umuvugisha. Aho da, yego. Bite mukecuru? Narwaye kwa muganga. Reka da, warwaye? Wafashwe n'ibiki se kandi? Narwaye kwa muganga, bamba ari malariya, ntibaransuzuma ariko. Kandi narakubwiye ngo ujye urara muri supanete? Mfite ikibazo cy'amafaranga, mwana. Amafaranga angahe se kandi? Binyoherereje nka 40 byamfasha. Mukecuru, 40 yose? Reka mbaze umudamu twumve. Umva nkubwire, ariya mafaranga twari twarayazigamiye, ngira ngo urabizi. Eh? Twari twarayazigamye. Ariko nyiragasa, nawe rero iyo ni indamu. Umva nkubwire, atananyumva, twari twarayazigamye, si ubizi? None se- Muhakanire. Muhakanire? Nk'iki se? Ariko nyirangaza, mama, reka nze. Umva nkubwire rero, ariya mafaranga subiza ikintu twayateganirije, utayatekerezaho habe na gatoya. Hanyuma ko tugiye kuyakoramo tukayahanyuka? Ariko mama nyine ni mama. Ngenje nita kuri mabukwe, we nyoko bukwe umutererane. Ariya mafaranga urabizi ikintu twe twarasevingi. Rero umva nkubwire, ndakubujije, witaye ku bibazo by'imiryango nta kintu wageraho. Okay, ubwo n'icya mama wawe ntacyo tubyitaho. Nakubwiye ngo mama wanjye ni mama wanjye. Nanjye iwanjye n'uwanjye. Ariko wambabariye. Ariko umuntu urwaje amatungo n'urwariye kwa muganga, uwo ukwiye kugirirwa impuhwe ni Ariko wishyiramo, iyo ushyizemo imibare myinshi birapfa. Okay, reka Wishyiramo imibare tubibone. myinshi. Bose reka tubabere abana gito ntayo mafaranga. Ariko ibyo bintu uri kuvuga ni ibiki? Wohereza 20, wohereza 40 kwa mukecuru. Ariko uzi ko usetse, ibyo bintu uzabyumvishe hehe? Nyirangaza, akira. Ntuzi ko mama wanjye ari mama wawe? Umuha 20, ngo iki? Mama wanjye ni mama wawe. Uwanjye ntabwo amamagaye wumva. Wohereza 20, wohereza 40 kuri mukecuru. Ariko uzi ko uriya ari nka nyoko wowe. Uzi ko mama wanjye ari nka mama wawe.